com a massa, com a vida e o agatiro, quando me amarro, aí tem que ser o simbacante, sinzaweba, aleluia, com a massa. Mushumba Imana iranguye ngo witegure ingendo zivuga butumwa zo hanze ubiye kuja muri vuga butumwa hari umukristo umaze iminsi yarambwiye ni umukristo wa diaspora yarambuye ngo arashaka kukoherereza akamasa ko kubagira buriya hari igihe tujya tuvuga ibintu abantu bakagira ngo tugamije gusetsa cyangwa hari ibindi bintu kubera umuntu utarariwe n'inzara azagira ngo kuyiribwa nayo ni ukutamenya gushakisha cyangwa umuntu akagira ngo none ugamije ibindi bintu nta bindi tugamije iby'Imana yakoze birenga ubwenge bwacu tukabura amagambo tukavuga ibije igihe cyose ikibazo kitarakurenga n'ubuhamya ntibuzakurenga ngo ubure kuvuga uza wisanga wavuze uburyo utazi n'ahariho hose ugasanga wavuze ibintu bitari ngombwa umuntu umwe tuvukana yarambwiye ati wagiureka kuvuga biriya bintu n'abandi barashonje n'abandi nabo bagize ibibazo birashira none se uza wirwa utaranga udutaranga ngo bigende gute ngomba kuvuga imbaraga z'Imana kuko si amaboko yanjye bishoboka nyina wabariye abakobwa yigeze kungurira ishati ziriya z'ibipeso zikiza ni ukuri tuja mu isoko tubura ishati yongwira zose amaboko akazagera aha ati ndashaka iyi ngiyi twari tutaramenyaga ko basaba zigabanye ko sayizi zibaho ndatebeza nkaza mbaza nkayizinga hano nkayishogeka noneho twaje gusirimba kaza nkuma nkarwana n'uburyo ariko yemewe ye nawe hari iby'Imana yakoze nawe hari iby'Imana yakoze umunsi umwe nagiye gusengera umuntu naramubabwiye hano nigeze kuja kumusengera umukozi yamwibye amafaranga ngo aje kumpobera ngo andebe none akazahobera abandi umukozi w'Imana ngo muramubuze se abandi twari kumwe na Alex Mwungura Bishop muramuze wo mu Buhorandi ati n'uyu ngo turangize amavuta ariko nari mvuye mu masengesho nakorereye ijisho ryariko rirangiza gutya rirarangiza Imana irambwira ngo humura ngo ntubabare ngo hano ndiyubahisha yemwe uyu mugoro w'Imana yiyubahisha atukuke baba mu ngumo haleluya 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 Imana irambwira ngo uyu munsi ndiyubahisha uriyubahisha Imana ndavuga nti sawa nsanga bateguye imeza zuzuye nka zibiri ibiryo bari biteguye umukozi w'Imana bera uyu nguyu parufe zitwika imyenda iteye ibintu bimeze neza naho njewe inkweto irahenganye irimo amabuye bene aha ngaha inkweto yari yaguhengamana ikinjiramo amabuye bene waza ukandagira ukaza wumva kuri akandagira ibuye ngo koco ibuye ngo koco ishati aha ngaha imeze ukundu ngo turangize gaturicara abandi barahaza ni ugufata twa salade utuntu bintu utungutu dukeya noneho baratwikurura bagira gute se abantu ko nta mutsi murimo ibintu byose bazanye nta bugari ibintu ni ibiki habuze umutsima aha ngaha
hamaze igitaramo gakiba kiratanga bati ngaho sengera ibiryo mu masengesho yo gusengera ibiryo nibwo ikibazo cyake musa kubaranguye ngo senga ndavuga ngo mana data wa twese uri mu ijuru tera karirimbo kavuga ngo kasenerero ugandekerera mana uyu munsi uranterana nico bisobanura mu rugo rurimo ndavuga ngo ma uyu munsi uranterana cyangwa turabana Uruwe sena avuye ngo mana uyu munsi tubane. Uyu munsi tubane mana. Subira muvuge ngo mana tubane uyu mugoroba. Mana tubane uyu mugoroba. Uvugire izina rya Yesu. Yesu sifasa. Haleluya. Iyo twebwe twinjiye no mu ndege uzuyicara mu kavuga ngo aya namafuta. Abayobozi baza bakwiyegereza ngo uraho umukozi w'Imana. Hari igihe tuzatuja muri za VIP hari ibihugu baza batujana muri za VIP kwaza ugenda abapolisi bakuherekeje ba sekreteri b'abaminisitiri bakuri inyuma injira kuko hanuye ko hazaba ministiri akaba ministiri abasekreteri bakaguherekeza bakaza genda bakingura inzugi imodoka bakayikingura aho ministiri yicara nawe ukahicara hanyuma ngo tuzabyibagirwe Inkweto yaguhengamiyeho ijamwa amabuye nurangiza sekretari wa ministri akingure wicare baguhasiza abantu hari amakuru twuvuga mu karara hano hari ibintu bimwe tunanirwa tukabura uko tuvuga waza wicara abantu bakagira ngo wende hagahundugira hari imirimo Imana yakoze irenze ubwenge bwacu hari ibintu Imana yakoze yeme hari imirimo Imana yakoze nimba hari icyo wibusa ikomera amashi ikomera amashi ikomera amashi Haleluya. Imana ihimbazwe cyane. Ihimbazwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yavuze kare akantu kinuma ukuntu izikwepa agaca kagahonda umutwe kugiti. Kugiti. Numva umwuka arambuye ngo dusengere muri iri jambo. Umuntu wese asenga abwira Imana ngo mana unkwepeshe imitego y'abadayimoni. N'izina rya Yesu. Aho wicaye bankusenga ubwira Imana ngo mana nkwepesha umwanzi karanyirukaho gira uko ubigenza ahure n'igiti umwanzi wawe ahure n'igiti uyu mugoro. Zamura mu isengesho bahaye imbaraga mu mutwa. Tawira sangre fenyesa ngaragarwa. Ashiweri mete sangre fore. Asoro de safela e la terre do vie. Tongo tongo lo saifa di.
Ronga longa ya la sawani profete ni sangala Kanga la gawani brufa de saote Tawini mege de ferie Wetera eso Sar de fisa la rigeria Nimi hangane musoze du hagaze twese Nimuhaguruke Nimuhaguruke du senge du hagaze Mbole inguni ufatu kumbu Urebu kumbu ahandu hagarara Sigomba guhabe kugikuta O rindo queria o surebo quando era que era eu o guirima na cama. Inguni, mas me sentir iramo. Rindo queria inguni a machina. Atari só. Vana e baraga no buscar o chão assim. Pendo que ringuni Mais a fone martogeni bi Nossa se chega para dar de San Ferigene Sambai longa da Caria fu Uma chama ya Sambani ya fica Nossa se que deserta fica Ferigene de nos teriger merida ela sawi Shango shangola ya tano vai lá Sambora me Caria sufe Baraga simani sumba jos Nisse na ya suma Tu essa do renas a chosa mo na casa Jesus twes Por esse na zamuri biganza Jesus Vuga ngo mana y'imbaraga. Mana y'imbaraga. Uyu wa gatano dasanzwe. Uyu munsi wa gatano dasanzwe. Umberu wa gatano w'umwihariko. Umberu wa gatano w'umwihariko. Kwepesha ibitero by'umwanzi. Kwepesha ibitero by'umwanzi. Umpereza ubasha hejuru y'umwanzi wanje. Umpereza ubasha hejuru y'umwanzi wanje. Umwanzi agira igisuzuguriro kanda mware. Umwanzi agira igisuzuguriro kanda mware imbaraga ze zishire imbaraga ze zishire ifuzi fuzi rihagarare ifuzi fuzi zihagarare imbaraga z'amaboko zitentebuke imbaraga z'amaboko zitentebuke imbaraga z'akagamba neze zifata ubusa imbaraga z'akagamba neze zifata ubusa Nimba wizeye bwira uwo mwegeranye akagambane kumwanzi gafasha ubusa akagambane kumwanzi gafasha ubusa mwagere muzimu regase shubugira simana karoro mwese vuga ngo mana ni imbere yawe mana ni imbere yawe sinizeye imiryango sinizeye imiryango sinizeye abayobozi Nizeye abayobozi Nizeye imbaraga zawe Nizeye imbaraga zawe Abandi bafite icyo
choba shoboye abandi bafite choba shoboye ariko hari ibyo badashoboye ariko hari ibyo badashoboye nashe hari ibyo nagerageje ibindi birananira ibindi birananira ibidashobokera twebwe abantu ibidashobokera twebwe abantu ni wowe ubishoboye ni wowe ubishoboye ndwanaho ma ndwanaho ma ndwanirira ma ndwanirira ma mvuganira ma mvuganira ma nsharizira ma nsharizira ma mpindurira ma mpindurira ma subizamo imbaraga subizamo imbaraga nsindire umwanzi sindira umwanzi imisozi iri imbere yanjye imisozi iri imbere yanjye ibihome ibihome ibitare ibitare byose byose mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu turika turika mujyane amahoro y'Imana data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire dutumbagire dutumbagire